La coquille est bonne, tout est venu à l'intérieur de mon bionde. Eh, oui, j'ai dit. Eh, la coquille est bonne, tout comme du côté. Quand il soit sur le chouvre à mon bionde. Eh, à quoi vous dites, ah ouais. Si va, j'en vois ça, tu veux dire, ouais, tu vas dire, hé, si tu. Soukane, soukane. Uzasanga akarima hano k'igikoni. Akarima k'igikoni.
sanga mwateye bitanga isuri zirimo kutwara nese singibi natangiye kubishyiramo ibingibi impembe nese ntibirwanye isuri nyine hanyuma dore hano nakarima k'igikoni natangiye akarima k'igikoni kese umva uvuga ibihaha gwinwa no kwanza aka kazi ntanogara ku mugore
Singa na ngamu mpigi, ngo mpigi, ndisho musarani, mure hivi bo, ichi,
Igi hanyuma. Rero naza gutema igiti mu gitaye cyane ngo nugutinda umusarana. Akamaro k'ikibuno. Kuki watemye ishyamba rituzuye kandi ibitari n'ibyawe ukubaka inzu gari. Habe. Akamaro k'umusarana k'ikibuno naka. Okay, ibwiriza cyangwa nkwere. Ibwiriza cyangwa nkwere. Ako nkweka ujanura mugore. Ariko umugore ni umva. Ariko ndako nta akora bale. Ntoma imaka. Uzuri kindi gerwa. Igi iki? Ubu tuvugana. Urafunzwe. Ntabwo akwibwiriza nk'umuntu w'umugabo. Ntabwo akwibwiriza nk'umuntu w'umugabo. Nzi nibwirize. Umuntu w'ikaramu. Ahave. Sinjana uranjana hehe. Ngo umuntu w'ikaramu. Umuntu w'ikaramu. Gashide kavugiye. Ndavuze ngo umuntu w'ikaramu nimba utawubwiye. Reka nguhemagana. Icara hanga. Icara cyangwa kwanza hagara. Umagana ngaha. Reka nguhe ibihumbi bibiri. Mbarabe. Ibihumbi bibiri. Umuntu w'umugabo njye nyinzi ibihumbi bibiri. Ibi byunzwe urimo kumbiza n'izuba ndimo kutera n'ibisobanuro. Reka nguhe bitanu, bitanu. Bitanu ariko rero ukankorera raporo ikagera hejuru mu bicu, ko mfite inzira irimo amakaro, ufite ubuma umusarane, ko ari urwa beto, ufite ubuma kuri beto, ntabwo ari ibyo. N'ibihumbi mirongo itatu. Ngahe? Ibihumbi mirongo itatu. Pave, genda nzagucukura njya. Ntabwo yampa cyangwa urayampa. Fata cumi na bitanu. Kandi wari ugeze muri makumyabiri none uramanutse. Ngafata makumyabiri na kimwe. Na bitanu. Urayafite? Mugore arayafite. Mirongo itatu. Ubwo ngubwo. Cyangwa ese ubundi ndagura ni kimwe. Nareka ngagure. Angahe mirongo itatu. Vuga vuba umugore watatu. None reka tugashakishe tuzagaguha mu izina. Ushakisha iki? Nono ego bikirama ubu nta niri pfumuye nta ndikamba nta ayo warugiye kuma ayo warugiye kuma no guteganya ara we uzi nikindi reka mubwire ariko umbwire mbwire iki kwa gitifu kwa gitifu kwanza ariko ngaho tugende nzenda musobanuri mutka mutaza muri tubimbikira ariko ubu ko uko ubije nibyo birago ko kurukunde wumva guri urimo kunchika wowe oya wumva gucika oya ntabwo ngucika rwose hasoni ni ntamu umuntu ajya kuba umuyobozi yarabyitura urumva yego hasoni kwanza cyara hasoni bimwe ndi kubyemera ariko hari ibindi nanjye urukundengane ariko nkurenganye nkurenganye none nzatema igiti cyanjye gitindisha umusarani akamaro k'ikibuno n'akahe naka iki ndare ntasomye icupa ngo ni ugutinda imisarani arererere ufite ishyamba wowe ufite ishyamba ufite igitari uragifite nutabinyereka nutabinyereka nizi kiriya cya rwanze simba ukirinda nimba ukirinda ni iryawe cyangwa ni irya leta icyo ntabwo kigufashe ntabwo kigufashe ndi kubyumva uracyemera icyo ntacyo mfite nta gitari mfite nyine uracyemera ko cyacu kwiba ibiti kubaka nta byangombwa urabyemera urabyemera yego yego ikibaye icyaca kangahe ajya wari wahereye ku cyaca akarima k'igikoni uragafite uragafite ariko umugore si ariko ngaho ntibyo ndi kubazwa umugore atara ndimo kukubaza ntahahinze itabi wahahinze itabi mu gihe abandi bahinga akarima k'igikoni bagatera imboga bagatera imbuto bakagira gute wowe urimo guhinga amatabi sha imbuto n'iz'abana n'iz'abana umugore ntabwo azabyara umugore we ntabwo azabyara azajya gusoroma iwabo iwabo baraziteye icyo kiragufata icyo kiragufata ndakubaza icyo kiragufata singareka kinshaki none ibyo byaha rero ufite bigomba kugufunga amezi atandatu atavuyeho na cyangwa se ubu tuvugana ubu sindarenze ukwezi ngihumeka nimba ufite gahunda yo gupfa mpereza yanjye nigende muri gereza nabonamo agacupa gacupa urimo kunyinisha nkaho ntari umuyobozi ariko rero reka nkwere ibihumbi makumyabiri urabifite cyangwa ntabifite reka nguhe cumi na birindwi cumi na birindwi urampfobeje mbese urumva uno muti w'ikaramu reka nguhe makumyabiri na bitanu ariko nawe rero ntangire raporo nzima uvuge ko umusarani nashyizeho be mfite n'inzira irimo amakaro n'amakaro ariko uvuga ko ndi mu cyiciro cya zeru tuvuge icya kangahe icya kangahe kiki icyo nacyo uracyishyurira si ubundi ufite mituweli ufite mituweli nateye igicumbi mfite n'umubirizi n'umuhango kazi ngashya mbega ikintu ntibagiwe bibaye amezi cumi n'abiri oya ndayigura vuba ndayigura cumi n'abiri
urumva haguruka ndumbyamo ngira vuba urahaguruka cyangwa ntuhaguruka ariko urahaguruka cyangwa ntuhaguruka ariko uzarwana Ucuruza ibiyobyabwenge kubinywa ubikwirakwiza ikindi cya kabiri nta mugoresha wundi wabuze telefone ntagwaye mucakuye bara kavuke utabeshye kuko ibyo byahawe byose wabikora barambeshye barakubeshye ntagwa wiba ubu tuvugana noneho ibipanta bicitse bivuga iki n'ubukene rwose dore ahubwo sungu satse nta kintu kare uri muri farije ngiye kumfasha ugiye kudugura imyenda Ubu ntabwo bimaze nagusanga. Rekare kuba bandi donde ndera. Fasha biji. Ndera pe ndera. Ndera. Je bijati. Ndiwe ndabizi kandi. Ndi nitambukira. Mvuye kureba fisi. Ndiwe ndabizi. Izina cyenda. Tuvugana tudaciye kure none kuri ibyabya bijeho bija byari bihwanye n'ibihumbi 25 ikindi cya kabiri wibyo telefone icopi umugore urumva ikindi cya gatatu gucuruza ibiyobyabwenge icya kane ukagira gute ukanabimwa ubu tuvugana rero ibihumbi 25 bya bijeho bija n'ibihumbi 30 bya bibaye angahe 55 urayafite ntangiro urafite cyangwa ntafite nta mafaranga nibyo ntamwe ayo mfite rwose ku murenge ndakubwira ngo ku murenge wambabariye gukwamba bari ku murenge se mbabariye uzi yuko ufite dosiye ugushakisha wowe wangegera wowe wajya ikira gisaza igisaza se kire ntabwo kicicicije n'uzi wambabariye ku murenge bahita bamfunga kandi ubwo tuhajyana nuko baragufunga amezi atandatu n'uzi wa mwaka n'amezi atatu Mana yanje we rugo Mutima urugo Mutima urugo Mutima urugo Mutima urugo